aramfata undi arayishorera ndayireba yambutse igeze nk'araha kujya mu Kiyovu. Umwe ahamagara undi ngo murekure uze tugende tuyijyane, ansunika munsi y'umukingo aragenda. Ndayireba inka yanjye bayitwaye, maze imyaka 8 mu ishyamba. Ndavuga ngo Mana, uyu munsi niwo munsi wa nyuma ndabaho, mpita mpanga kwiyahura. Ndabyuka mpagarara mu muryango bati niko yemwa. Umugabo wa mbere wamvugishije yari umugabo ufite amasambu menshi, ufite n'inka n'amashamba. Yahise ntungura, ubwo bari bamupanze ngo nkange. Ati niko shandi karama, ati ugira ubwenge ntidabufite, hatari kuzikura imfubyi. Ndamubwira nti ubwo sari nje nawe ninde ubizi? Hakubwo wakwibutsa imfubyi ko ari imfubyi? Nese mama ndamubona cyangwa papa? Ndabyuka mpagarara mu muryango bati niko yemwa. Umugabo wa mbere wamvugishije yari umugabo ufite amasambu menshi, ufite n'inka n'amashamba. Yahise ntungura, ubwo bari bamupanze ngo nkange. Ati niko shandi karama, ati ugira ubwenge ntidabufite, hatari kuzikura imfubyi? Ndamubwira nti ubwo sari nje nawe ninde ubizi? Hakubwo wakwibutsa imfubyi ko ari imfubyi? Nese mama ndamubona cyangwa papa? Umugabo ahita ceceka. Abandi baravuga, baramubwira ngo ariko mubwiye nabi. Ati ngiriya twayibonye. Ndamubwira nti ntabwo ari ya papa wawe. Arambaza ati ni yande? Ndamubwira nti ni yanje. Ati wayikuye he? Ati niyo so yampaye. Umuhungu araseka cyane, arambwira ati ariko nawe barakubesha ukemera. Ati urabona uri umugabo papa yahinga? Wowe urabona papa yaguhinga? Ndangije ndamubwira nti ariko nubwo atayimpa yayimpemba, kuko namwe yo muri kwishuri nanjye mba ndagiye inka zanyu. Yansubije ijambo ritazamvamo. Yarambwiye ngo none se twaguhemba inka ntituguhe ibiryo? Ndaceceka, ariko kuko ari abasore, umwe aramfata undi arayishorera. Bari bandusha imbaraga, ahita ambwira ngo tambuka uze hano. Ndatambuka ndaza, nza ndambuye amaboko. Nari nambaye imyenda icitse, nari nambaye ibikweto bicitse, nari mfite umusatsi wanyereyeho. Napfukamye imbere, abantu barandeba. Muri ako gace hari hafi y'umwegege w'ishyamba, habagabo kera bitaga basangwa butaka. Bari bahagaze aho tubana muri ako gace, banzi ko ndagira inka hafi. Bakundaga umuziki cyane, bari baje mu giterane kwiyumvira umuziki, ntibumva amagambo ari kuvugwa. Umugore abwira umugabo, ngo dore cyagishumba ngo kirakijijwe. Umugabo baramubwira, abwira umugore we, ngo ante cyakizwa ngo kirante cyavamo igikirisitu. Babivuga cyane, pasiteri ari kumva. Pasiteri ngebutse inyuma ngo mbarebe, pasiteri arambwira ngo wirebe inyuma. Arana amajwi y'abafana, arambwira ngo upfuka murebe ureba. Iby'isi ndabizi no mwipfa ryanjye, anjye mukiza sinzarore. Ubundi ufite Yesu kumva ntaremeye, ufite igice. Yesu wese, Yesu wuzuye araremera pe. Yesu amara inyota, Yesu amara inzara, Yesu arambika, Yesu uramwambara ukumva uraberewe. Yesu, ndashaka ko tuvuga Yesu. Ndababwira nti rero, mwahereye kuri umwe wese avuga musasira, nje sinsasira. Ngiye kubabwira ijambo rimwe rikubiyemo byose. Bati rivuga ariko bivuga utekereje mwana wacu. Ndababwira nti njewe nshize irungu, sinshobora kureka byose ngo mfate kimwe. Ibyo byo mubimenye, muhengekereza ahandi murahengeke, ariko sinareka byose ngo mfate kimwe.
barambaje batezi ubwo ushatse kuvuga iki byose se niki ndi ni Yesu kimwe se ndi niyo nka muri kumba abari maso mwikirize haleluya umwami Yesu ashimwe ndanezerewe kongera kuboneka hano Kacyiru hano ni mu rugo keretse kwibwira abashitsi naho abasangwa murabizi ko natwe hano ni nko mu rugo amen amazina nitwa Nshizirungu Emmanuel ndubatse mfite umudamu n'abana ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo w'umuhamagaro ndi umukristo muri paruwasi ya Gasasa ni imwe mu maparuwasi agize ururembo rwa Rubavu ikorera mu karere ka Nyabihu ariko nje n'umuryango wanje dutuye i Musanze nishimiye kongera kubana namwe Yesu aduhana umugisha amen murambure Bibiliya dusoma ijambo ry'Imana turasoma Itangiriro gice cya 6 ndasoma hereye ku murongo wa 5 ngeze ku wa 8 nongere ntaruke nsome ku murongo wa 22 w'icyo gice dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubwanditswe na Matayo igice cya 24 ku murongo wa 37 turifashisha ayo magambo kugira ngo twumve icyo Imana ivuganye natwe muri iki gitondo amen Itangiriro 6 ku murongo wa 5 haranditswe ngo kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi bimutera agahinda mu mutima Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere kuko nicujije yuko nabiremye umurongo w'8 haravuze ngo ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka tuvuge ngo amen ku murongo wa 22 usoza ico gice niho hari igisobanuro cyo kugira umugisha kuko niyo teme tushaka kwifashisha kugirira umugisha ku Uwiteka katurebe impamvu Nowa yagiriye umugisha ku Uwiteka uwo murongo wa 20 haranditswe ngo Nowa agenza cyo iby'Imana yamutegetse byose abari ibyo akora tuvuge ngo amen Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwo bwanditswe na Matayo igice cya 24 ku murongo wa 37 haranditswe ngo uko iminsi ya Nowa yariri no kuza ku mwana w'umuntu niko kuzaba kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure bararyaga baranywaga bararongoraga barashingiraga bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose niko no kuza ku mwana w'umuntu kuzaba Imana iduhe kuba maso mwakira ijambo ry'Imana mwakira ijambo ry'Imana abagisoma twasoje kandi umwigisha gutanze gusoza gusoma niyo waba uri kumva haryoshe uhashira agapapuro kwasoma ugeze mu rugo ndashaka ko mundeba narimba kumbuye ntabwo mwe ndi bubabaze niba mwari munkumbuye kuko ubu byarangiye niyo mutaba munkumbuye sinasubirayo ariko nge narimba kumbuye mugira ibiganza guca duhoberane Imana nihabwe icyubahiro haleluya ijambo ry'Imana dusomye imirongo itari mike kandi ntabwo turi butinde ni Ikinyarwanda kandi no gusobanura umwuka wera risobanura mu Kinyarwanda bisobanura ngo umuntu abaye maso yakumva icyo Imana ivuganye nawe amen ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana rifite topic ivuga ngo kugirira umugisha ku Uwiteka kugirira umugisha amen numugisha ukome kumenya numugisha
ukomeye ku. Haleluya. Bibiliya iyo ivuga umugisha, iyo ivuga umugisha, hari umugisha bisanzwe hakaba n'umugisha ukomeye. Amen. Umugisha ugize gute? Umugisha ukomeye. Abantu benshi batari bose bakunze kuvuga umugisha bakawuhuza n'ubutunzi, ariko hari abantu bafite ubutunzi bwinshi ariko badafite umugisha. Hari n'abantu bataragira ubutunzi ariko bafite umugisha. Bafite umugisha, bafite umugisha. Amen. Mu yandi magambo, mu ijambo rimwe, umuntu ufite Yesu afite umugisha. Umuntu ufite Yesu, nugira Yesu uzaba ufite umugisha. Niba hari ibintu bikunze kungora, ni uguteranira ahantu inshuro nyinshi kuko birangira ibyo nagiye mbavuga mbisubiyemo, ariko ntabwo biba ari bibi. Ikibi ni ugusubira mu bitutsi. Ariko usubiyemo ijambo ryiza wavuze byaba ari byiza. Haleluya. Nahagaze hano mvuga ukuntu nakijijwe, mvuga ijambo riri mu ntango y'umutima wanjye rya mbere nakiriye nje gukizwa. Ni ijambo rivuga ngo Yesu ni byose kumufite. Ngiryo ijambo ryatumye nkizwa, Yesu ni byose. Iryo jambo ryavuzwe n'umuvugabutumwa, ariko kandi umuvugabutumwa atarajaho bari bakiriye abaririmbyi bo kuramya no guhimbaza inaha mu bita worship team, ariko twebwe mu giturage ntibiragera ibyo ayo mazina. Ariko bari babwiye abaririmbyi ngo nibaze bahimbaza Imana, umwigisha yitegure kuza. Icyo gihe hari habereye igiterane, hari hafi y'ishamba narindagiye mwinka bya Gishwati. Mu byuma bya kera bagiraga habaga icyo bita ransevu. Cyuma bagicomekaga hejuru kikabwiriza bo mu misozi. Iyo ransevu bari bayiziritse hejuru mu giti. Rero bari bakoreye igitaramo mu bisambu, ndi mu ishamba. Nari mfite umuntu narindagiriye nk'imyaka 8 atarampemba n'inkoko. Mwihangane ntabwo ndi kumurega, nta nubwo nkimwishyuza, kuko Yesu yarampembye ashiramo n'indishiza akababaro. Amen. Muri iyo minsi yaraherutse nko mu myaka 7 hafi 6, yaraherutse gusura inka ze asanga naziragiye neza, aranezerwa cyane azibonye. Areba inka yari iherutse kubyara ifite umutavu umaze hafi ibyumweru 2 uvutse. Wari umutavu w'inyana. Arambwira ati mwana wanje ndikarame, ateze inka wazifashe neza. Atariko ati uriya mutavu wavutse ntiyego, ngira ngo agiye kumpemba. Arambwira ati uzabyara uzaba wawe. Ariko abantu bahemba nabi Imana. Abantu mukorera abantu mukomeze mwihangana. Ariko wakoze yakoreye Imana, wakoze yakoreye Imana. Umutavu utarafata ubwatsi, arambwira ngo uzabyara uzaba wacu. Nanje kuko nta yindi mishinga nagiraga, ntabyo natekerezaga, ubwenge bwanje bwarangiriraga ku nka gusa. Nta n'ahandi narinze abantu baba, nta handi narinze abantu baja. Naheraga mu kwa mbere ndi mu ishamba nkageza mu kwa 12. Nta twamenyaga uko ibintu bimeze. Ntitwajaga ku bitaro, ntitwajaga kuri komini, ntitwajaga, ntabwo twari tubizi. Noneho ndamushimira nturakoze. Wa mutavu ndawonkesha, uracyuka, ubishashi, urima ndayubangurira, urabyara, ubu byaye inyama.
cyo ngondera abarokora ubu murafashijwe ntago muzi birakurikira shetani muramuzi ibya inyana ndayonkesha nyifata neza iragenda irabyibuhanzi ko ari yanje databuja bagiye mu kabari aranywa arasinda ayiha umuntu ndi mu ishyamba ngiye kubona mbona baje kunsura abahungu b'abasore baransuhuza umwe ati bite ni byiza tiko munsuye mutambwiye bati tuje gushikira inka ntiyihe barambwira bati papa yahaye papa w'uyu muhungu inka none papa yambwiye ngo ninze tuyishikire tuyimanure tuyijane mu gihugu ndababaza ndi niyihe barayimbwira ndavuga ndi yose ko atari yazo bati nishaje ifite icyasha mu gahanga ati ngiriya twayibonye ndavuga ndi ntabwo ari ya papa wawe arambaza ati ni yande ndamubwira ndi ni yanje ati wayikuye he ati niyo so yampaye umuhungu araseka cyane arambwira ati ariko nawe barakubesha ukemera ati urabona uri umugabo papa yahinga wowe urabona papa yaguhinga ndangije ndamubwira nti ariko nubwo atayimpa yayimpemba kuko namwe yo muri kwishuri nanjye mba ndagiye inka zanyu yansubije ijambo ritazamvamo yarambwiye ngo none se twaguhemba inka ntituguhe ibiryo ndaceceka ariko kuko ari abasore umwe aramfata undi arayishorera bari bandusha imbaraga aramfata undi arayishorera ndayireba yambutse igeze nk'araha kujya mu Kiyovu umwe ahamagara undi ngo murekure uze tugende tuyijyane ansunika munsi y'umukingo aragenda ndayireba inka yanjye bayitwaye maze imyaka 8 mu ishyamba ndavuga ngo mana uyu munsi niwo munsi wa nyuma ndabaho mpita mpanga kwiyahura nakundaga inka cyane ndavuga ngo nubwo nyirizi inka yampemukiye ariko inka ntizampemukiye ndavuga ngo ntabwo ndiyahura ntaracura inka nza kuzicura mu ishyamba aho zari zirinze shiraho inyana zazo zimaze konka nzikuraho nzishira ahantu heza nari narazubakiye ndavuga ngo sinakwiyahura inka ntaracanira nk'umuriro kandi nyiri inka yampemukiye inka nzicanira umuriro ndavuga ngo ntabwo nakwiyahura inka ziri kundeba ndavuga ngo reka uyu muriro nkote gato ndaba ndiyahura inka zisinziye urumva nandi kwiyahura mfite ubute nandi kwiyahura ntashaka ariko nabonye ko kubaho kwanjye bitariho mvuze ngo reka nsinzire nota umuriro gato mpita nsinzira nafashwe n'ibitotsi ntari nasinzire kuva icyo gihe mu gitondo kare abashumba bari baragiye hakurya yanjye baza kunsura bampagara hejuru barankangura bati ko wasinziye inka zikahuka ugisinziriye nkangutse inka ndazibura ndabyuka mbona izuba ryavuye ndavuga nta muntu wakwiyahura ku manywa tereka uyu munsi nirigwe ndagiye inka ariko nijoro ndiyahura babashumba baragenda njya nkurikira umuraho w'inka nje kuzireba mu gihe nari ngeze kuri izo nka nzihagaze iruhande numva hakurya habaye igiterane cy'abaririmbyi numva umuririmbyi ateye ikorasi aravuga ngo ihemba neza ndiyambura sinari nyizi ariko ndavuga ntiyo ninki bari kuvuga ihemba neza ko nje databuja yanyambuye koko mva mu nka niruka nerekere y'iryo jwi riri
ngiye kuhagera numva umukobwa yarari kwantona, yari gutera iyo korasi arantona, aravuga ngo Imana yacimba neza ntiyambura. Mpitanza ndavuga nti niba ifite inka ndaziragira. Impakazi rwose, impakazi ntandasubira kuragirira umuntu wanyambuye. Navuye kuri izo nka mvuze ngo ngiye gusaba Imana akazi. Ndashaka kubabaza, muri kubona itara kampaye? Ariko ma ndaza mpagera ya korasi isoje, bavuga bati musoze twakira umwigisha. Hahaguruka umusaza wuzuraga umwuka wera cyane. Umwigisha arahaguruka aravuga ngo muri iki gitaramo ngiye kubagazaho ijambo ry'Imana mu gihe gito ariko ryose rito. Aravuga ngo rifite topic cyangwa se teme ivuga ngo Yesu ni byose kumufite. Ndabyibuka yasomye mu Bakolosayi niba ari kabiri avuga ngo muri we nimwo ubutunzi bwose bukomoka. Aravuga ngo Yesu ni ikarito irimo ibintu byose bikenewe. Yesu ni ipaki irimo ibintu byose tugize gute dukeneye. Uwo munsi aravuga ngo ntufate kimwe, fata Yesu urabufite byose. Umunsi mwiza nibuka nigiye nababariwe, narinze rerezi kwisi ntagira aho ndukira, nahora nagamarira igihe kinini nigunze, nahora nagumubabaro ibyishimo byambaga kure. Yesu wacu, Yesu niwe wamfashe anshira mu gituza cye, ambanagura amarira, na n'uyu munsi niyo mpamvu ndiho, iteka nzamukorera iby'isi ndabizi, no mu ipfa ryanjye anjye mukiza sinzarorera. Singize warakoze Yesu, oh Yesu wanyo anyigisha, oh buri munsi twimeneze, oh zamura ibiganza duhe Yesu icubahiro. Oh Yesu wanyo bwejibya. Haleluya, haleluya. Uwo munsi nagiye mu giterane, iryo jambo niryo nakiriye. Nkimara kumva ko Yesu ari byose, nahise ngira icyifuzo, ndavuga ngo none ko nta kantu nazanye ndamutwaramo. Yesu nkurikije ukuntu bavuze kuntu ari byose ndamutwara muki. Nta gafuka nazanye, nta gashashi nazanye, cyo dushashi twatugikora mu Rwanda. Uwo mu pastor ahita abimenya ko ndi kubitekereza, aravuga ngo umva we uri kuvuga ngo Yesu bamutwara mu gafuka. Ntabwo bamutwara mu gafuka, bamutwara mu mutima. Ndamena umutima nawuzanye. Pita numva ni njyewe ibyo ntekereje, ahita abimenya. Ahita avuga ngo kandi ndasoje, umuntu ushaka kwakira Yesu ninde? Pita nzamura amaboko yombi. Ati nta wundi habura numwe, abandi baranga banga gukizwa.
icyo gihe turi hafi ya kiliziya, hari habereye igiterane hafi ya kiliziya cyitwa Rambura. Muri ako gacyara bakaturike cyane, baravuga bati nda twaba barokore n'abasazi, ariko nzamura amaboko yombi. Ahita avuga ngo, ahita aririmba indirimbo avuga ngo uwemeye aze, ahita ambwira ngo tambuka uze hano. Ndatambuka ndaza, nza ndambuye amaboko. Nari nambaye imyenda icitse, nari nambaye ibikweto bicitse, nari mfite umusatsi wanyereyeho, napfukamye imbere. Abantu barandeba. Muri ako gace hari hafi y'umwegege w'ishyamba, habagabo kera bitaga abasangwa butaka. Ubu murabizi ko dufite umwenda umwe udukwiriye wa ndi umunyarwanda, kandi waradukwiye rwose. Irani ni forume nziza. Abo ngabo rero kera abantu bakitwambika impusane babitaga abasangwa butaka. Bari bahagaze aho tubana muri ako gace, banzi ko ndagira inka hafi, bakundaga umuziki cyane, bari baje mu giterane kwiyumvira umuziki, ntibumva amagambo ari kuvugwa. Umugore abwira umugabo ngo dore cya gishumba ngo kirakijijwe. Umugabo baramubwira, abwira umugore we ngo ante cyakizwa ngo kirande cyavamo igikirisitu. Babivuga cyane, pasiteri ari kumva. Pasiteri ngebutse inyuma ngo mbarebe, pasiteri arambwira ngo wirebe inyuma, arana amajwi y'abafana, arambwira ngo upfuka murebe ureba. Mpita mpumiriza, baransengera. Habura n'undi n'umwe, bansengera njyenyine. Wabwirije ubutumwa hamagara abandi ba pasiteri ati muze tumusengere nimwe n'intama. N'ubundi Yesu yaravuze ngo umunyabyaha umwe yihanye mu ijuru haba ibirori. Abashumba bose barahaguruka barangota, baransengera. Bakinsengera ijambo ntazibagirwa. Umuhanuzi yahise ahaguruka yuzura umwuka wera. Imana ivuga muri icyo giterane. Imana iravuga ngo abateguye iki giterane bahaye umugisha, abaririmbye muri iki giterane bahaye umugisha, n'abacuranze. Icyo gihe abacuranzi bikoreraga ibyuma ku mutwe, amabafure. Imana iravuga ngo namwe mwikoreye ibyuma mukaza mukacuranga, mbahaye umugisha. Imana igiye kuvuga ngo mwese abantu bakoranye urukundo iby'iki giterane, mwese nzabahemba kuko mwazanye nanje nje kureba uwo nashakaga. Imana ituvuga ngo uyu niwe watumye iki giterane kiba. Uyu umuhanuzi ahita ntunga agatoki ku mutwe, aravuga ngo uyu, kandi uyu muri kubona, uyu nzamukoresha ibintu bikomeye, uyu azankorera. Reka mbabwire, uwo munsi sinshobora kuwibagirwa. Uwo munsi ngenda koresha anniversaire, niho nakoreshereza anniversaire. Sinakoresha anniversaire y'igihe navukiye kuko ntaco nzi. Ntabwo nakoresha anniversaire y'igihe nashakiye. Ibyo ni ibirori. Ariko umunsi ufite imbaraga mu buzima bwanje ni umunsi nakirijweho. Uwo munsi ni umunsi uruta indi minsi yose, kandi nta n'utumye mpagarara uwo munsi. Imana nihabwe icyubahiro. Uwo munsi rero Imana ikimara kumvugaho niho natinye, ndavuga ngo Imana ikimara kuvuga ngo uyu niwe watumye igiterane kiba. Hari abamama bambaye ibipira, hari ibipira bitaga runduza, abantu babaye muri bya bice byacu za Ruhengeri barabizi, byabaga bihenze by'abamama. Umumama yaracyambaye rero gisha, ambonye ukuntu nambaye ubusa, kandi Imana ivuze ngo uyu, ahita agikuramo arakinyambika. Araza nkuramwe igikote naye nambaye tanyambika uwo mupira. Undi mudama njugunya hitiriningi yari yambaye njugunya ku mutwe ari kurira. Undi mugabo mbonye ibikweto nambaye aza kunkuramo ibibote, agiye gukuramo inkweto ngo azinyambike. Perezida wa korali aramubwira ngo have wikuramo inkweto, turamujana mu isoko tumugurira imyenda. Ubwo ndi kubasogongeza ku munsi mukuru wanje. Barampagurutsa bose, bamfashe mu kwaha, barambaza bati sura kijijwe nti cyane, wakiye Yesu nti amen. Bati si mu rugo nti ni mwishamba. Ni mwishamba nti niyomba. Nusi we urajuraje gusenga uba mwishamba nti ndavayo. Ati si wakora giki nti ndagira inka. Nusi urazisigirane nti nyirazo zazirebe.
nakijijwe kuri uwo munsi. Ariko mwanyumva ko uwo murumva ntari kuvuga. Bahita banshira mu modoka ya Daihatsu bari bapakiyemo ibyuma. Perezida w'iyo korali niwe wari uyitwaye. Nicara aho ngaho na madamu we. Abaririmbyi bari bakigenda mu Daihatsu. Abaririmbyi nabo baje muri iyo modoka. Tuviye hejuru hafi y'ishyamba tuja ku isoko. Tugeze ku isoko perezida araparika, nanjye mvamo tuja mu isoko. Tugeze mu isoko angurira igikapu bitaga King, murakizi cyo bahekaga mu mugongo. Angurira ipataro ebyiri bitaga Viscose, iy'umukara n'iy'umuhondo. Angurira imipira bitaga Sorora, yagiraga ifoto y'abantu imbere, uw'umukara n'uw'umuhondo. Angurira inkweto bita DH. Angurira n'amatriningi. Arambwira ngo genda uje gukurikira Yesu wawe. Nabishize mu gikapu, bimwe ndabyambara, njya gusezera kuri databuja. Akimbona yari yasinze, wa muntu yahaye inka yanje yamuteretse inzoga. Akimbona ati bite? Ni byiza. Ati kuvuye mu ishamba? Nti ndasubirayo. Ati nguzi sigende? Nti ntawe. Atariko ati nta hantu wanyuze? Tese kubera iki? Ati ndi kubona wahindutse. Ndamubwira nti se urabibonye? Arambwira ati kuva nakubona. Kuva nakubona ndi kukureba nkabona wahinduka. Reka mbabwirire ijambo guhinduka n'ingaruka tuzariganiraho. Guhinduka, hari abantu bahindukira ariko ntibahinduke, ariko ijuru rishaka ko abantu bahinduka. Databuja yarambwiye ngo wahindutse. Ndamubwira ndivugisha ukuri, urabibonye? Arambwira ati icyambere ntabwo bugize. Ati ubwoba ati ntari gucyo twavugana gumeze. Ibaze nakijijwe saa 5 z'amano, saa 10 mpuye na databuja abona nahindutse. Mbarizo mwikiranye uti bari babona warahindutse. Imyaka umaze hano ukwiye guhinduka. Uwo muvuganya akagira gute? Akabibona. Nukubonye akabibona. Wundi dufite ikibazo ko abantu badahinduka. Abantu bakomeze kuba babisi uko baje. Ariko umuntu wese wakiriye Yesu arahinduka, ahitagira impinduka. Umubonye akabona yaragize gute? Yarahindutse. Dufite ikibazo ko abantu batahindutse. Ndamubwira wabibonye? Ati nkurikije uko ndi kukubona nta hantu wanyuze, nta hantu, nta bantu mwahuye bakubwiye ibindi bintu. Ko ndi kukubona uko nagusize mu ishamba atari kumeza. Ndamubwira ndivugisha ukuri, uri kubibona? Ati wahindutse, mbwiza ukuri yo wiriwe. Ndamubwira ntimvuye mu giterane. Ati cyabaki? Ati ni mu misando ya ni mu giterane. Ndi cyabarokora. Ataho atabarokore bakwangirije. Ati nuko bakugize ndugutese. Ati bagutinyuye. Ati ntabwo uri kuntinya. Ati wamvugisha gunsaba imbabazi, wambenda hendaga, none ndi kubona ndi kukuvugisha ukagira ngo turaba boss babiri. Kudafite ubwoba. Ndamubwira nti ubwoba bwashize, nakiriye Yesu yambereye umwami n'umukiza. N'ubu kandi narinje ngufata inka zawe uje kuzireba, sindasubira mu ishamba. Arambwira ati cyangwa ni yanka yawe nakwatse? Ati humura nzaguhinde. Ati ntanka nshaka, nakiriye byose. Jese ndacyari muri bya bindi se, jese ndacyari mu byinka. Jewe nafashe mfite ipaki, ariko ko mutanyumva. Jewe yansabye imbabazi bene data, aranyinginga. Ndamubwira byarangiye. Pita musiga ku gasantere ndataha. Ngeze mu rugo
ndambika igikapu cyanjye mu kanegisi abahungu be bararagamo, nanjye nabaga naje mu rugo niho twaryamaga. Ataha nijoro ariko ataha afite ubwoba, havuga ati nkazanje nubwo namwatsinga nubwo namwambuye yaziragiraga neza, nta wundi mushumba nzabona atari kubivugana n'umudamu we, kandi umudamu yari umufamiliye wacu. Haravuga ati none ubu uyu mwana biragenda ute? Ati ko twabonye hari abantu bamutwaye umutima. Bararyama ariko kare kare bohereza abana barababyutsa bati muje kubwira abantu bene wabo bose. Babyutsa abo kwa marume, abo kwa data wacu bose baraza. Nagiye ukanguka numva bari kuvuga ngo mumubyutse ngo naze ngo ibyo bintu yagiyemo tubimukuremo. Barabwira batari ko senze niba muramushobora, bati bintu bamushizemo. Haleluya! Ibintu abakora bamushizemo senze niba mwamushobora ukuntu twamubonye. Ariko ma niyo navuga ibi ngataha. Reka mbabwire, murahari se? Umuprofeseri umwe yigeze kwigisha muri kaminuza, ari kwigisha ku bijyaniranye n'uburemere. Bijyaniranye n'uburemere. Arandika ku kibaho, kubera ko muri kaminuza abanyeshuri baba bagiye kungana na profe, ntabwo ari nk'abana bo muri primaire ngo bagire ubwoba. Arandika ngo ibintu bibiri biremera kuruta ibindi byose. Arandika ngo icyambere ngo ni icyaha. Umunyeshuri araseka aravuga ati ariko profe turashaje pe bagoye pansiyo. Profe ati kubera iki? Ati siba rwose fata shifu ukozeho, ati icyo gikuremo icyo nta turabeshe. Profe ati kubera iki? Turabeshe ngo icyaha kiraremera. Ati ko mfite ibyaha byinshi zikaba ngenda mfashe iyo mifuka nta kibazo mfite. Ati urumva ibintu uvuze ari byo? Profe aramubwira ngo hagarara hara kuri stage ngo usubizanye na bagenzi bawe. Umunyeshuri azamuka kuri stage na confidence nyinshi. Profeseri aramubaza ngo none ni toni zingana iki zitaka bashira mu mva bari gushingura uwapfuye akavuga ngo murekeraho ndi kuvunika? Umunyeshuri aramureba ati niyo zaba hoho 100 ntabwo wapfuye yavuga ko ari kuvunika. Profeseri aramubwira ngo genda mu kayi yawe wandike icyo. Genda mu kayi yawe wandike icyo. Umunyeshuri arebana na profe abararize. Aravuga ati nansi bwo nanapfuye andika icyo. Genda wandike icyo, shiraho icyo. Siko mutanyumva? Genda mu kayi yawe andika icyo ko wapfuye. Iyo ukoze icyaha ukongeraho ikindi ukongeraho ikindi ukumva nta egare umurambo. Ukabona umuntu arasinze, kuwa kabiri arasambanye, kuwa gatatu aragambanye, kuwa kane ubusi uwo muntu abagihumeka. Bibiliya yaravuze ngo bafite ishusho yuko bariho, nyamara ari iki? Ari intumbi. Uzi guhura n'intumbi yatebeje irakuyambira ukavuga uti umupfuko mpobeye cyane. Uti umupfuko ari kunyambira hereye iruhande. Tushobora kuyobega umupfu guhobeye. Wayobega umupfu n'umuzima? Ariko umupfu aranuka nubwo yaba yiteye parufe. Umupfu nubwo wamutera parufe muzabisoma muri Luka 15. Luka 15 harimo umugani w'umwana w'ikirara. Umwana w'iki? Wasohotse mu rugo akaja mu byaha. Agarutse ise yaravuze ngo mumwambike umwenda musha yihanye, muzane n'impeta. Umwenda musha ni imirimo myiza, asubire mu murimo. Impeta bivuga amasezerano, inkweto bivuga ubutumwa bwiza. Murabyumva?
aravuga ngo kandi muzane n'ikimasa tujye tunywe kuko umwana wanje yari yarapfuye, niko handitse, none dore arazutse. Bisobanura ngo iyo ukoze icyaha uba upfuye, iyo wihanye uba uzutse. Imana ntihabwe icyubahiro. Nje mfite ubwoba ibintu ndi kuvuga muri kubyumva, mugire guca ibiganza ndebe ko turi kumwe. Nabe inyuma barahari. Imana ntihabwe icyubahiro. Rero kuremera kwa mbere ni icyaha. Uwo muhungu yarabyumvishe ahita yihanana na bagenzi be. Iyo kaminuza ibamo ububyutse kubera iryo somo ry'umuprofeseri, ariko profe yari umukristo. Abanyabyaha bo muri iyo kaminuza bose baravuze bati turi imirambo igenda. Kandi n'ubu na hano hari abasanze ari imiki. Ibaze nta umurambo twicarire ku ntebe. Ariko Imana ishimwe ku uyu munsi urazuka. Arongera aravuga ngo icya kabiri kiremera ni agakiza. Iki? Ariko mwanyumva koko iki? Agakiza. Aravuga ngo agakiza kararemera. Yerekana imbaraga z'agakiza. Aravuga ngo kubera agakiza karemera n'icyaha kikaremera, nicyo gituma byombi bitaba mu muntu umwe. Mwavuga ngo amena nkababwira nakandi. Nicyo gituma byombi bitaba mu muntu umwe. Ntagire uzakubesha. Nta muntu ubamwe agakiza ngo bemo n'icyaha. Ibyo bintu byombi ntibyakubamo. Iyo agakiza kinjiye, icyaha gisohokera mu mazuru. Iyo icyaha kinjiye, agakiza gaca mu gutwi kati ndigende singe kubana n'uyu. Ntabwo byombi byakubamo. Urimo kimwe. Urimo? Ndaza gusoza nkubaza ikikurimo kandi urakizi. Kubera uburemere bw'agakiza. Uburemere bw'agaki? Mwamfasha mwuka byaramwe. Kubera uburemere bw'iki? Agakiza kararemera kugera ku rwego twahoze twishimira kandi ubu mu gihugu hose. Haleluya. Njewe ejo bundi niho nabwiye umuntu ko nzaba ndikakira ku cyumweru. Arambwira atari kuzirirwa mu mavuta wende si kubera iki? Ati bafite celebration. Ati kuko babyaye umuhungu wabo yabaye umuntu. Imana yamuteye iteka. Muvuge ngo byaramenyekanye. Kubera ko nahakanye ntisijyari gute. Ati kambikwereke. Abanyeretse mwene data hagaranye na nyakubahwa. Bafata ifoto. Ndavuga ndi bya bintu. Mugihe tutaraja mu ijuru harimo n'ibanga. Mugihe tutaraja mu ijuru. Haleluya. Buriya reka mbabwire. Muri kunyumva se? Imana ntihamagara abakomeye, ariko ikomeza abo yahamagaye. Utwo dushize n'utwanje cyangwa na Imana ngo muyakome. Imana ntihamagara abakomeye, ariko ikomeza abo yahamagaye. Imana iyo amaze kuguhamagara, ugukomeza birayoroheye cyane. Kubera uburemere bw'agakiza, ndabatangariza ko umwanya yahabwa uwo ari wo wose ntashobora kugira inyota y'inzoga, ananywa igikoma. Igiki? Mugire gucya turengo. Umuraga yembwa miliyoni 5 ariko akanywa iki? Akagenda mu modoka miliyoni 100 anywa iki? Mugihe umuzamu wahembwa anywa inzoga, anywa byeri. Zamu. Agakiza ntikakwemerera habe na habe. Agakiza karakubwira kati jugunya ipfu kabicira ureba. Harugeze kundeba arambwira ati kuko ati muvugishije ukuri ati ubu nta byeri munywa kuko ndi ndayo. Ati biyonda nta byeri irimo ndi ndayo da. Ati harimo ikizi ntigikoma. Ati giki ntigikoma. Ati ariko pastor ati ubu ntawakwiherera batari kukureba ukagasoma. Ndamubwira ndizi twebwe ko amaso y'Imana duhoraho. Amaso y'Imana twese dutinya abantu. Oya twayigurira turayinywa nose tuba twayishara ubwo ari imfashanyo.
ndi wo kuyinywa nayigura ndetse nayinywa nihishe gute kwitanga umusoro burarirwa ruruganda rwemewe na leta naje kwinywa nihishe gute arambwa tuvugisha ukuri ati ubwo nk'ubwo ndi n'igikoma icyo ni igikoma kiri mu nduretse ko haba ari ifi ivanze amasaka n'uburo n'ingano muvuga ikindi na soya ikindi ibigori ikindi n'ingano nazivuze nduretse ko madama ajya rwose akavangisha ifi kazi imeze neza ati icyo ni igikoma gusa ndi yego ukaba usigisangira na madamu ndi n'abana twese tunywera kuri teremusi kajya mubaza ndi cyashize ati abana barakimaze nta kibazo kubera agakiza kubera iki agakiza ntabwo ari muganga wakitwandikiye ni agakiza kakitwandikiye karatubwiye ngo tukinywe hari umuntu umwe wihaye gushira isoni arandika kuri interinete aravuga ngo umugabo ngo unywe igikoma ngo ntamenye igikomye mu rugo undi aramwandikira amusubiza ngo wa muswa we igikoma kinywa ibikomangoma ntuzongere kubeshya n'undi munsi igikoma kinywa ibikoma hatazagira dusanga ariko nk'igikoma akagira isoni ngo mfashe amadamu ngo mfasha nsuhuza abantu nushaka uzansuhuza ufashe igikombe iyo siyo nzoga yacu twebwe mu myaka yashize twagisabishaga n'abageni kuri guseka mu bukwe hariya mu Butete muzabaza abantu bahabaye ko babampera kera igikoma nicyo banywaga mu bukwe bakagiha n'umukwe mukuru ibigori n'amasaka yacyangaze acyangaze anywiki indobo z'ibikoma zaracicikanaga mu bukwe bw'abarokore ibikombe bya mirongo badaha baririmbye bahereza abantu n'abapasitoro mufata mushumba badaha batamwakire mu igikoma yasetse yatembye wa mukobwa wacu ubwo sitawabuta ntabwo nagambiriye kubasetsa sindi umukomedi nashaka kubabwira ku buremere bw'iki bwagakiza abantu banywaga ubwo batabwa ubukwe bw'igikoma habagamo n'abacuruzi habagamo n'abantu bize bafite amadiploma abagoronoma abaveterineri abaprofeseri ariko ku mpamvu z'agakiza gakiza kararemera ku buryo ushobora kwibuka se ushobora kugira agakiza ukavuga ngo weho ngo mwinsuzugura narize ubwo agakiza kari gusohoka iyo utinyutse kuvuga ibyo se wabivuga ufite agakiza ibyo wabivuga ufite agakiza ukavuga muri korari ngo warize wize iki ubu Yesu ahagaze wasobanura ibyo wize agakiza urakaza kakwibagiza ibintu byose ugatumbira ijuru Imana nihabwe icyubahiro amasaha yagiye reka tubisoze nashaka kubabwira kimwe mu bintu byatumye Imana yicuza ko yaremye abantu no kubona abantu bagize ingeso mbi bagize kambabwirira ijambo ingeso abantu benshi biyibagiza imbaraga zabyo hari umurindi wavuze ngo none icyo ngusaba mwami Yesu ni ingeso wa mubi yanyanduje nizishaka kubyuka uzirimbure ntabwo yavuze ngo uziteme kuko ibyo batemye birashibuka aravuga ngo uzirimbure uzice pe mpore nihariwe icyifuzo tugiye kukigira turi gusenga abantu bo ku bwa Nowa bakoze ibyaha ngo bagera ku rwego bigera kuri 99% kwijana hafi yo kuba 100% ni Nowa watumye bitaba 100% byageze kuri 99%. Iyo abanyabyaha ari benshi rero Bibiliya iravuga ngo mu migani iravuga ngo iyo abanyabyaha babaye benshi ngo abakiranutsi barihisha ngo ariko iyo abakiranutsi bagwiriye ngo umusozi ubona amahoro. Ndagira ngo mu ijambo rimwe mbibutse ko
abantu bize nje ntanagize umugisha wo kuba mu mashuri kandi ntago nkibyicuza kuko ngiye kubyicuza ko ndize naba ngiye kwitera stress kuko sinigeze nanga ishuri nabuze wanshira mu ishuri ku mpamvu z'amateka. Ibyo reka mbyihorere kuko ubu sinaje kuvuga ngo sinize kandi muri kubona ndi kwigisha naba ngiye nanje kwitesha umutwe ubwo mvuze ko ndize ibyo ndi kwigisha byaba. Icyo nshaka kubabwira ngiriye umumaro. Amen. Icyo nashaka kuvuga, umwarimu ari kwigisha mu ishuri, abarimu ba mbere yarashinzwe ishuri ari umwarimu umwe, bunoho bagenda basimburana ku mpamvu z'amasomo, ariko umwe abize mbere mwarimu yabaga ari uwanyu mu wa mbere nabo mu wakane bafite mwarimu wabo kubijya ibyo abashizemo ari ibyo bagira gute bafata. Noneho mwarimu ari kwigisha agatanga isomo hariya, agatanga ikizame, abanyeshuri bose bagafata 0. Abantu bazi iby'uburezi bari hano baradufasha. Mu by'ukuri ikibazo kiba gifite abanyeshuri, kiba gifite mwarimu, kiba gifite mwarimu. Iyo bigeze muri discipline yo mu kigo baramubwira ngo niba utabahaye isomo ribasumba warisobanuye nabi, ko nta kundi abanyeshuri bose bafata 0. Bisobanura iki? Ku bwa Nowa, iyo abantu bose bakora ibyaha na Nowa akabikora, Imana yari itsinzwe. Ari kwibwira bati wabaremeye iki ko waruzi ko uzamwara? Ariko reka mbabwire, mu banyeshuri 50 mwarimu atanze ikizame 49 bakabona 0, ariko umwe muri bakaripfuka iryo somo akaritsinda. Ari abanyeshuri na mwarimu ninde waba afite ikibazo? Cyaba gifite abanyeshuri. Mwarimu afite uburenganzira bwo kuba kubita akanyafu akababwira ngo ko mugenzi wanyu yagize gute yabishoboye. Ahangaha niho abanyabyaha bo ku bwa Nowa bagorewe. Babonaga ubwinshi bwabo bakavuga bati Imana ntiyaturimbura yasigara n'ikise. Ntabwo zo utarabikoze n'uwuye. Ubu tugira abantu bakora ibyaha bakavuga ngo ntawe utagira gute, ngo ntawe utabikora, akavuga ati kanywe na ntuza arakanywaga. Kubyo natwe twigisha twavuga ibyo Imana yatweretse, ngo ibyo byari bya kera kubwa barudi, ngo garo ibintu bya kera hano, ngo turi aba.com. Nta aba.com ku Mana, Imana ntisaza. Ndagira ngo mbabwire bene data, ejo mutazarimbuka muri guceza. Imana ntireba ubwinshi, Imana ireba ukuri kwayo. Kuri kw'Imana kumeze ucya. Irangije Imana yavuga ngo Nowa ati mwihane, batabarihana ni bande ati kandi muzarimbuka, ati yarimburwa mu nyirasigara nandese. Imana yavuga iti sindita ku bwinshi, no bazi nkuki. Nowa arayuzuza, kandi amaze kuyuzuza ngo Imana mubwidirisha bari harishiraho yamubwiye umuryango, Nowa ngo akora ibyo Imana igize gute. Imana yamubwira ngo umva rero no namara maje kubarimbura ubwinshi, bahamagara imbahaye andi mahirwe yo mbahaye chance baze bihana, baze muri inkuge nubwo batayubatse. Nowa ati nyabuna muze, Imana ibaye amahirwe mwinjire mu nkuge. Abahongo batekeratse ni buremera ko tuzana amacupa mu nkuge. Nowa ati noneho Mana ni amacupa yemera, Imana itahubwo ariyo ndi kubaza izaba yazana. Banga kuza, Imana ibwira Nowa ngo hamagara inyamaswa. Iyi nyamaswa Nowa yavuze rimwe, umusere banyaguna gute sheri, wabyumvishe ko baduhamagaye? Umugore w'umusere banyeti twigendere. Imbogo ibimanukanye n'umugore wayo, inzovu imanukana n'umugore wayo, igikeri kizana n'umugore wacu. Inyamaswa hinjiramo ikigabo n'ikigore, bafatanya urunana bati muve mu nzira. Reka mbabwira amahirwe yo mu nkuge abantu bari kwanga kwinjira. Murahari nyavugeho. Mu nkuge nibwo bwa mbere ikirura cyari kirebye umwana w'intama ntiyiruke. Ngo nibwo bwa mbere imbwa yabonye intama iti ewe gawe dore intama. Bite ntama? Intama iti ni salama. Nubu hano wancika? Intama iti nkoraho no wakumena umutwe se. Wowe utarandiriye mu Masaka urandira hano? Nkoraho usohoke. Ngo ikirura cyagiye kureba hanze kibonye imvura kitaho kugira iramvura inyagire,
baho nanje mbeho. Ikirura kiba kibanye n'umwana w'inda. Ngo nibwo bwa mbere injangwe yari ibonye imbeba iti dore imbeba we mbeba. Imbeba iti bitese nanga urancika ejo bundi wancikiye mu bishimbo. Imbeba iti si ndiruka none ibwiriza uzenguge. Imbeba itari kuratinyuka ngaho ngoraho bagutenge singaba ari abashumba dore noho yicaye n'abahungu be. Injangwe yareba hanze iti karabaye reka avuga iti sinda kujya batansohora hanze. Ngo iminsi 40 imara imbeba ihari n'injangwe intama ihari n'ikirura byarinjiranye birongera birasoho. Iranguge yashushanyaga ijuru na araya ramarenga no yashushanyaga Kristo. Iriya nkuge nagakiza twahawe n'ukuri mu gakiza twese turabanye kandi tubanye neza. Mahaguruke dusenge. Nimutenda guhaguruka ndongera mvuke ariko mahaguruke hanze hari abandi. No wakuke ubakiyo nkuge urakora iby'ubupfapfarwa. Dore utuye imusozi kandi ndamaza dore we dore utuye imusozi kandi ndamaza biratuyo. Uwiteka niko Nowa yabasubije yuko abagizi ba nabi bujuje isi bya bazamarwa n'amazi. Abujuje isi bya murekeraho. Mu gihe kabiri turayiririmba yose kandi umushumba arabyemera. Turayivimuzi turayiririmba kandi namwe nimugera mu rugo mugende murayiririmba. Amen. Bibiliya yavuze ngo nkuko byari bimeze mu minsi ya Nowa niko bizaba no mu minsi yo kugaruka k'umwana w'umuntu. Abantu bararyaga baranywaga bararongoraga barashingiraga ngo kugeza aho umwuzure waziye urabatwara. Aravuga ngo no kugaruka k'umwana w'umuntu niko kuzagira gute kuzaba. Mbibutse kwa aya magambo nubwo umwuka wera badushoboza kuyavuga abantu benshi babumva ari inkuru ariko nabo ku bwa Nowa nuko bumvaga. Ariko mureka abo ku bwa Nowa batubera kabarore natwe tuvuge ngo mana ntabwo dushaka kuba abanyuma twararanye ikizame. Umuswa ngo niyo yararanye ikizame bwaca akaba wanyuma kuko umuswa ngo niyo umukopeje ngo yandika ibyo wanditse akandika n'izina ryawe najya karikoporora ku rupapuro rwe rw'ikizame. Uwo niwe muswa original. Abaswa b'iki gihe rero nuko bateye tubayeho nkaho tudafite abatwigiraho barimbutse. Abantu barabwira kurimbuka bakavuga ngo mwihahamura abantu ariko itababariye abo ku bwa Nowa ntago izababarira abanone. Ndagira ngo dusenge Imana umuntu wumva agakiza katakiri muri we ngo karemere ibyaha bikaba byaramuremereye. Uyu niwo Musa ya mahigura yabonye umuntu wumva twamusengera kugira ngo ibyaha bisohoke hinjira agakiza nagire guca tumusengere amere nkanje. Zamura cyane Imana igumugisha. Zamura ikiganza tugusengere. Niba uri kumva aya mahigwe waba uyabonye cyangwa niba wajuje kureba urebe nta kibazo ariko aya magambo mvuze niba hari umuntu wagirira umugisha kuwiteka n'umuntu watahana Yesu muri aya materaniro. Imana iguhumugisha nawe zamura ikiganza niba ubyemeye. Nawe Imana iguhumugisha. Nimwanga turasengera umwe nkuko bansengeye kandi nanje wansengeye ntabwo ico giterane cyapfuye ubusa. Nawe Imana iguhumugisha. Undi ninde nawe Imana iguhumugisha. Hari wari uzamuye Satani aramubwira ngo manura ariko ushaka wazamura n'ubundi waje kuko nutihana n'ubundi urasobanurira Satani yo wiriwe. Byarangiye mucika umucitse ntusubireyo kuko nusubira yaragukubita nyinshi. Imana iguhumugisha nawe. Ndagira ngo abazamuye ikiganza mwese ufite isona byihorere ariko ushaka imbabazi z'Imana
natera intambwe ze hano abashumba bamusengera. Ihute, turi kwihuta, amasaha yageze, hanze hari abantu. Kandi ufite ishakoshi yizane cyangwa telefone. Abantu bari hano bose ntabwo babatijwe. None kurukunde basubiye akayiburaye bazo pastors. Mukomeze muze, aya mahigwe n'ayanyu. Mukomeze muze. Mukomeze muze. Muze kandi mukomeze hariya. Iyi tapi ni yanyu, tubakiranye yombi, natwe niko twaje. Mukomeze muyakome barinde bagera hano hejuru. Muhagararaho. Reka twakire nundi waba yarigeze gukizwa, Satani akongera akamutera akamusubiza inyuma akamukura mu buntu bw'Imana, kandi uyu munsi akaba yumvisha yagaruka mu gakiza. Nawe zamura ikiganza tugusengere. Uvuga uti nanjye Mana, Imana iguha umugisha nawe. Nawe komeza uzamure. Na Imana iguha umugisha. Nawe komeza uzamure. Zamura ukoze Satani isoni. Yesu akureba ijisho ryiza. Nawe ngwino hano bagusengere ugaruke mu buntu bw'Imana. Komeza uze igihe cy'indirimbo cyarangiye. Komeza uze muyakome mwukabyara. Ariko namwe reka mbabwire. Haleluya. Mwikirize haleluya. Narababwiye ngo bari abantu bambara amajiri ba MTN. MTN baramuhaye simukadi, iyo abikuriye umuntu cyangwa akabitsa hari akantu afataho, na MTN kagira gute igafataho akantu nk'umuntu w'umu agent wayo. Natwe rero turi aba agent ba Kristo. Iyo ubwirije umuntu akihana, hari akantu watewe imisumari afataho. Ariko nanje waje kubwiriza nkagira gute ngafataho. N'uwaririmbye agafataho, n'uwacuranze, n'uwayoboye amateraniro. Mbibutse ko rero inyungu zose dukesha Imana tuzikura kuri aba bantu bihanye. Abiyo batihanye tuba twaje kuganira tugataha. Ariko iyo iteraniro ribonetse mwabihana, akazi k'Imana kaba kagize gute kakozwe. Reka twinginga abashumba kandi bigire hino. Abashumba bigire hino kanje ndagasoje, kandi ndamuze hakomeza ze. Namwe muze, turasaba mwebwe mwemeye Yesu kumwami n'umukiza. Amavi yose azapfukamira Imana. Ntabwo ari igihano tubahaye cyo gupfukama, ariko ni ikimenyetso cyo kubaha Imana. Ni ikimenyetso cyo kubaha Imana. Turagira ngo abashumba babasengere, kandi niba mubyemeye ku bwende bwanyu. Twebwe nta butumwa bw'iterabwoba tugira ngo tuvuge ngo nutihana urapfira ijoro, ushobora kuzamera imvi ariko ukazarimbuka. Ariko ibyiza ni ukwemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Niba mubyemeye muzamura ikiganza, mubihamisha ikiganza cy'iburyo. Icy'iburyo ari cyo muzamura. Abarani badakoma amashyi nabo baraba batazi ibyo bajemo. Muzamura ikiganza. Imana ibaha umugisha. Reka dusabe n'ubundi papa wacu muzehe abasengere ku Mana. Nimara kubasengera barabagira inama, mukomeze urugendo. Mana turagushimiye. Asante sana. Tugushimiye umunsi mwiza watanze ku itorero ryawe. Papa, umwuka wawe yakoze umurimo. Abagaragu n'abaja bawe dore yabararitse baje. Bamaze kumva ijambo ryawe nyaguhora ku ngoma. Natwe niko twaje. Kandi ijambo ryawe dore baryakiriye. Ribafate. Yamaze kubatsinda. Bamenye yuko bagenze nabi. Bamenye yuko bakoze ibyaha. Ariko baje kuri wowe nyaguhora ku ngoma. Kuko wavuze ngo uzaza kuri wese ntago uzamusubiza inyuma. Kandi uravuga ngo uzatura izina ryawe wese azakizwa. Aba bantu baraje nyaguhora ku ngoma. Ubakize, kandi ntukize abaraha gusa, ukize n'abari mu ngo ndetse n'abari ku bitaro. Kubw'ijambo ryawe, intsinzi yawe iboneke mu buzima bwacu.